garukaho cyane igisigaye n'ukumenya ese uwo baza guhitamo nuwuhe muri ekipe ya Rayon Sport gusa mu byukuri wavuga ko byatinze ntiyababeshye umutoza yaba yatinze aho bigeze ubu ngubu ndimo ndagerageza kumviriza ntabuze icyo numviriza rwose cyumviriza wakibuze atangwe kutubaza ibibazo icyumvirizo tanya kudukubita ibibazo oya ngenda babaza ariko nawe ndababaza icyumvirizo kiravuga ko Niyonzima Haruna kuri wa gatanu ashobora kujya mu ikipe ya Rayon Sport icyo byo ari kukigarukaho kuri wa gatanu Niyonzima Haruna ashobora kuza gusinya nk'umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport amasezerano y'umwaka umwe ashobora no kuzakomerezaho nk'umutoza mu ikipe ya Rayon Sport iyo wumvishije yaba ari move nziza ku ikipe ya Rayon Sport kuko ubona abakinnyi benshi bari muri Rayon Sport bamusabye bamukoreye komanze yuko Haruna yakwinjiramo Jado ku rwego rwa competition y'iwacu ku ikipe ya Rayon Sport hari icyo Haruna niyo nzima yafasha ikipe ya Jean Fidèle ntago nzi ntumbero za Rayon Sport umwaka utaha wazindusha yambwira twifuje kuganira nabo ntabwo byari byakunda ariko kuvuga information baduhaye president yatanze ngo pause yo kuvugana n'itangazamakuru n'info baguhaye yego njye ntabwo aribyo president yambwiye mwaravuga ndagendera ku byo yambwiye president yambwiye ko ashobora kuba available nyuma ya gahunda yo gutora which does make sense so now ku ruhande rwa Niyonzima Haruna first of all tuzi ingufu za Haruna muri dressing room mu rwambariro mu rwambariro mu mboni zanjye igihe Kevin yaba abonetse Haruna yafatanya na Kevin kuko Kevin azaboneka arahari nawe kuko Kevin byarimo kumuvu byari bitangiye kumuvuna atangiye gukina uwo mukibuga n'uwo hanze y'ikibuga ni byiza ko Grand Frere yaza ka yamufasha niwe muntu wa mbere mbona Haruna yafasha wa mbere icya kabiri ashobora kudakina match 30 ariko mbona muri Haruna yagwa match hagati ya 10 na 15 nziza ijya kibyumva ko yajya mu kibuga niko mbibona kandi yari mu kibuga tuzi icyo yafasha icyo aho ni ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport muri ligue yo mu Rwanda twibuke nk'ubushize ubuheruka ekipa aheruka gufasha muri gahunda yari irimo ni AS do Kigali sizi niba hari uwavuga ko Haruna ntacyo yabafashije icyo gihe ereye igikombe cy'amahoro yes sinzi niba wavuga cyo gihe ntarasohokanye nabo igikombe cy'amahoro arasohoka agatahita agenda asubira muri Libya urumva binavuga ko ikipe ya AS Kigali nayo yifuzaga kumugarura ibiganiro byari byabayeho na Fabrice AS Kigali ubwo by the way ku makuru numvishije nuko kuwa kabiri ishobora gutangira imyitozo icyo ni cyumvirizo nacyo kuwa kabiri nta gihindu AS Kigali atangira imyitozo sitiki aratangira ryari ubu mwihoreye Ari Kigali irahari kuwa kabiri rwose nta gihindutse iratangira imyitozo indege itangira imyitozo ya Kiyovu ntago iraka zizatangire tuzatangiye iyo kuwa mbere haba atari igikorwa cy'amatora Ari Kigali gutangira imyitozo kuri iyi level ya ligue ya hano iwacu mu Rwanda njye mu mbonezanye mbona Haruna ari added value amakuru ahari ni uko ekipe ya Rayon Sport yari yifuje ko Haruna yajyamo nk'umutoza bakaba baganira ariko we na contact yari agifite naho yari ari muri Libya akavuga ko bidashoboka yumva ko agifite ubushobozi bwo kuba yakina ibiganiro n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport Haruna ni umukinnyi ufite experience ari umukinnyi mukuru imyaka 18 akina icyiciro cya mbere numva ko nawe ntago ari igihe kinini asigaje nawe ndumva kabizi ariko akavuga ko we urwego rw'umupira wo mu Rwanda arawuze nta muntu akeneye kamubwira ngo umushampiyona wo mu Rwanda imeze gutya iyi kipe ikomeye gutya cyangwa se kuriya wowe ku giti cye akaba ari convinced ko shampiyona wo mu Rwanda yayikina kandi agatanga umusaruro
Ajya bitabinanyereka n'umukinnyi ku buryo abayiyumva kuta yumva ko yajya mu kipe ya Rayon Sports Haruna Rayizi yakinnyemo azi gitutu kiba muri Rayon Sports niba uyu munsi mu byukuri ashobora kumva kugira icyo gitero kumva ku mubiri mu mutwe yumva ko yakinira ikipe ya Rayon Sports nuko akiyumva mizo mbaragana imbere mu gihugu ko yakina kandi naje kumenya yuko Jado bamwe mu bakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports bari muri Rayon Sports nabo babyifuza yuko Haruna yaza akabajyana kubyifuza ntago byantungura itsinda rya Haruna Keve Sef Ombolenga Aimable Mitima iryo tsinda baryobakiraho ukagira intego wiha cyane baryobakiraho ni itsinda ryiza mu bijyanye na leadership aba bakini bo mu Rwanda yaba abo tubona bari bo bose ntazagira kubeshya bose bo baharuna bose twe twavuga ibyo dushaka ku ruhande rwacu arabizi yatugoreweho batiyo byageze mu bakini muri bagenzi be Haruna se tout autre chose kabisa Rayon Sports bari bifuje kongeramo na Cedric Amissi ariko biragaragara ko bya Cedric Amissi byo wenda bidafite imbaraga Cedric Amissi yifuzaga ko yaza bakamuha umushahara gusa nabyari kritema ariko n'uwo mushahara wa Cedric nawe mushahara wa Cedric n'uwa Cedric ububyimbye n'ibihumbi bitatu by'amadorari nayo uko barabyihoreye batireka duhe twahitamo kongeramo wenda nka Haruna kurushwa kwa Cedric Amissi ubona yuko nabyo byaranze Rayon Sports nangira ngo kuri uyu munsi riba nagindise raza kongeramo Ishimwe Fiston wajeje gukora imyitozo avuga ati mume nkora imyitozo murebe le petit fiston mu kingi yawe mu kipe y'SD Kigali nawe bishoboka kuko aneka ko n'imyitozo no yari yaratijwe muri asigara umwaka ni free agent n'umuntu yarasigaranye muri APR yararangiye Fiston ya Devari nawe tuza kumongeramo muri cyane muri squad onye dokwile capable sezishize Rensport igahabwa hagati mu kibuga itakajemo abakinnyi benshi b'abanyarwanda bandikwe baragiye barashidi barayarekuye ba Eric yarabarekuye